Hello friend and the family, ndabasuje mwese. Mumeze mute? Ngiye bwakiye amahoro meze neza ndashima Imana. Nkuko mubibona rero ni mu gitondo burakeye tugiye muri douche narabibabwiye ko mu gitondo iyo nkibyuka mbere yo kugira ikindi kintu cyose nkora ndabanza nkajya muri douche gahunda zose zigakurikiraho nyuma. Ubu ngubu tugeze muri douche ikintu cya mbere tugiye kubanza gukora mu kubanza tukiborosa. Nitumara kwiborosa turahita tujya muri douche, murabona uko gahunda zindi zigenda zikurikirana. Nabanje gutegura abana kubera ko baba bagiye ku ishuri, kubategura, kubapfunyikira ibyo bari bufate saa sita. Ubu rero twagiye muri douche kugira ngo izindi gahunda zikurikireho nyuma, kandi musubira mu biganiro byose nagiye nkora hari ahantu muzabonamo icyo kiganiro cy'ukuntu umuntu wirirwa mu rugo, umuntu ushobora kuba yiriwe mu rugo, uburyo ashobora kugira umunsi mwiza bitewe n'uko yapanze gahunda ze, bitewe n'uko yabanje kujya muri douche akoga kikorera isuku, ibindi bigakomerezaho nyuma. Twagiye rero, ubu rero tugeze muri douche tugiye gutangira koga. Nk'uko mubibona aka gasabune niko muri iyi minsi mparaye ndi gukoresha, kagura amafaranga make cyane ariko nyine nagifura, nagishobora kubura mu masabune nkoresha muri douche. Ubu rero ngiye gutangira koga, turasubira mu kanya mbereka uko igitondo cyanjye kiba kimeze, uko ngitangira ukuntu nyibyuka, uko mbigenza. Twagiye rero naho mu kanya. Twasoje rero ibintu bijyanye no koga, ubu dukurikijeho ikintu cyo kwisiga, hanyuma twarangiza tugahita dukomeza izindi gahunda. Ubu nicyo dukurikijeho, mukomeze dukomezanye uko mu gitondo biba byifashe. Guys, rero twasoje twavuye muri douche, ubu ngubu tugiye gukora agasimple makeup ko kugira ngo nyine tube dusa neza. Tugiye gukora agasimple makeup ko kugira ngo tube dusa neza, two kuba dusa nabi. Makeup ku bantu babizi, hari amavideo nagiye mbakorera yo gukora ama makeup. Ubwo rero nushaka kugira ngo ubimenye uzasubira mu mavideo yandi yabanje ureba uburyo tugenda dukora aka makeup. Ku muntu w'umutangiza utazi makeup, nibura wagiraho kanosiyo ukamenya ngo ngomba kuba mfite iki, ngomba gutangira nkoresha iki. Hari ibintu by'ibanze nyine ugomba kuba ufite nibura iyo utangira gukora makeup. Naga simple makeup ntabwo tujya mu bintu byinshi cyane, ni ukugira ngo gusa mbereke ko uri mu rugo ubyutse, ntabwo ari ngombwa ko twoga cyangwa se twisiga, ariko hari ahantu handi tugiye kujya. No mu buzima busanzwe turi mu rugo tugomba gusa neza, tugomba gutangira akazi ko mu rugo tumeze neza. Akangaka narindi nisize nari nabanje no kwisiga amavuta, aka kantu nisize bakita primer. Primer uyibanza ku ruhu rwawe kugira ngo nushyiraho foundation ariyo yiyi bitazajya byangiza uruhu rwawe. Ni byiza kuba ufite ka primer mbere yuko ushyiraho nyine nuza foundation, ukabanza ugashyiraho ka prime. Ubu ngubu ikintu ngiye gutangira nkora,
ngiye kubanza nkore agatiro. Nababwiye ko ari simple makeup. Ntabwo ari makeup ihambaye cyane ngo dushyire ngo tubigire intambara. Mba ndi kukwereka nk'abantu batazi ibintu na bike bya makeup. Hari umuntu uba utazi makeup ngo arahera he, aragura iki? Abantu batazi gusiga tiro nanjye ntabwo navuga ngo ndabizi ijana ku ijana, ariko nibura ukamenya uko batangira aho bahera. Ni ibintu biba bitagoye cyane cyane iyo ubishyizeho umutima, ubikunda, wumva ubikunze, ukunda no gusa neza, biba byoroshye, nta bintu birenze. Nababwiye ko rwose ari simple makeup, ntago ndi ujye mu bintu byinshi cyane bigoye. Dore ku bantu b'abatangizi, ndi kubwira abatangizi. Ntago ndi kubwira umuntu usanzwe azi makeup cyane. Iyo ugiye gukora tiro, uca ngewe nca akarongo, ugomba no kuba wepiye utugohi twawe, nca akarongo hano hasi uko ingohi zigiye, nako ibingibi bimenya ari n'ibitsike, ibingo ni ibitsike, ingohi ni utungutu, ukaza uko ibitsike bigiye ugaca akarongo uko umurongo wabyo umeze, ugahita ujya no hejuru ukabikora gutyo uko ingohe zawe zigiye, warangiza ukamanura nyine gutya. Warangiza ugacishamo agatiro nyine mu bitsike byawe bidakabije nyine, ntutsirimemo cyane. Iyo rero ndangije tiro, iyo ndangije tiro mpita nshyiraho akangaka bakita concealer, mpita nshyiraho aga concealer kugira ngo ntunganye neza tiro yanjye. Kuvuga ngo concealer ukoresha ibara ritandukanye n'uruhu rwawe riri butume nyine tiro igaragara neza. Hajya ku bindi bitsike. Ngiye kugira ngo bigaragare neza nshyira n'aha hejuru. Uko ya tiro wayikoze niko umanuraho iki, niko umanuraho ino konsila yawe, ugenda utunganya tiro neza. Mwabibonye? Iyo rero urangije gushyiraho concealer, ufata kano ka eponji ko ku blendinga, ukablendinga ino concealer. Urayiblendinga ku buryo hasigara tiro yonyine.
urabona ko turi kugenda tuyikwizaho kugira ngo yatiro yacu isigare igaragara imeze neza. Kajya n'ahandi naho tukabikora gutya. Ku bantu babatangizi rwose ndabasabye mujye munkurikira, ntabwo navuga ngo nzi makeup ngo cyane, ariko nibura nzi iby'ibanze, nzi n'ibikoresho by'ibanze wakabaye ufite kugira ngo utangire ujye ukora ka makeup kawe mu gihe ugiye mu bukwe, mu gihe ugiye muri party runaka. Nibura hari utuntu tw'ingenzi tw'ibanze nk'utu ngutu ndi kubereka wakabaye ufite ku buryo aga simple makeup wakikorera. Iyo rero ubonye wenda tiro yawe hari ahantu ita kubera wagiye unyuzaho agaponji, uraza ukayisubiramo. Ukayigaragaza neza. Iyo rero turangije gushyiraho agakonsira duhita noneho dushyiraho aga foundation. Ngenda banza ngashyira hano gake muri kubibona. Foundation kandi mujye mureba ijyanye n'uruhu rwanyu, hari igihe ushaka kugura y'abantu birabura kandi wowe uri inzobe, cyangwa se ukagura iy'abantu b'inzobe cyane kandi wirabura. Biba bisaba rero ko tugura ibijyanye n'uruhu rwacu ku buryo nubishyiraho biba bisa n'uruhu rwawe. Iyo ushyizeho ibintu bidasa n'uruhu rwawe urajye usa nabi pe. Iyo turi gukwizakwizaho foundation ntago dusiga gutya, ahubwo turabrandinga nyine tukaba tukadoma gutya ibiri kwinjira mu ruhu kugira ngo nyine iguhe look nziza. Muri kubibona ukuntu basiga foundation ni gutya, kandi ukirinda gushyiraho ibintu byinshi cyane, shyiraho utuntu turinganiye pe. Na hano hejuru y'amaso tukasiga, na hano mu gahanga w'umusatsi utereye ukahageza ahangaha. Uzibagirwe hano ku matwi, amatwi nayo ari mu ifese abagomba gusa nk'uko hano handi hasa. Na hano munsi ntuzibagirwa hano kukananwa no munsi hano. Aha ngaha naho nyine tuba tugomba kuhashyira. Foundation ndumva nta kindi ndi burenzeho ngo ndashyiraho ibindi bintu byinshi, ndarekera iyi ngiyi, ndi kubona impagije pe. Ndi kubona impagije, ndi kubona nta bindi bintu narenza. Gusa ibanga rya mbere ni ukuyibrandinga ikakwinjira mu ruhu, ntibigaragare nk'ibintu by'ibirabagwe.
aha rwose ntuzahibagirwe. Ku matwi aha ngaha mu ijosi ntuzahibagirwe. Ubundi gukora aka makeup ko kugira ngo twirirwe dusa neza, nta bintu byinshi turi bushyireho, kuko mubibona rwose ibi ntabwo ari byinshi. Iyo rero ubishatse, iyo ushaka usiga nk'uku nguku nsize ku ruhu, ntugire na fondo dushyiraho, ukabireka gutya, nabwo ubusa neza, wirirwa ufite skin nziza cyane. Ariko njyewe ndashaka ko ndashaka gushyiraho aga fondote gakeya. Hari ibindi bintu byinshi na aga fondote ubu ngubu ngiye gukurikizaho. Nkoresha kano ka brosse cyangwa brush nkashyiraho nyine gakeya. Aha ngaha nkwibutse ko biterwa na fondo tukoresha, si ngombwa ko uzakoresha iyi ngiyi mfite. Ushobora gukoresha akamaka, ushobora gukoresha ubundi ubwo aribwo bwose bwoko bwo fondo te, ziri amoko menshi cyane. Ngaho rero uruhande ntarasiga, noneho n'urwo nasize urabona ko harimo akantu k'itandukaniro, ugasiga hose. Hose ntiwibagirwe no ku matwi. Ahandi hose hose wagiye usiga foundation, iyo wisize n'agafondote hose hose urahashyira. Ndabona agafondote kanjye nkasizeho, ubu rero ngiye gushyiraho n'akaruja revi. Ntabwo nakwisiga ahandi ngo umunwa wihorere. Iyo washyizeho akaruja revi bituma ugira akaruke keza, ugasa neza cyane kurushaho. Ndumva na jarive narekera iyo kugira ngo nongere akaruke nanone ko mu maso ku jisho. Ngiye gusigaho, ngiye kureba akantu kamwe nsigaho kuri utu, ndahitamo akabara nshaka. Uhitamo ako ushaka bitewe n'iryo ukunda cyangwa se ushaka kujyanisha. Ngiye ndahisemo kano.
ugomba kuba ufite utuntu tw'uturoso two gusigisha bayita eyeshadow. Ugomba kuba ufite uturoso two gukoresha usiga eyeshadow. Ikintu kindi ngiye gukurikizaho, ngiye gusigaho mascara ahangaha, ngiye gusigaho ka mascara. Urumva aribyo urumva nta kindi kintu kindi ndi bukore gihambaye hejuru y'ibi. Ndimo ndagabanya ya konsila kubera ko ndabona ikigaragara cyane. Ntabwo nkongera nkakora nkagaragaza agatiro kanjye neza. Ndumva ari ibingibi agasimple makeup tugiye kwiriranwa mu kazi kose ni akangaka. Hari akandi kantu njya nisiga nkagashyira ku zuru, bituma nyine mbona bisa neza. Nubishobora uzagashyireho. Fata kuri iyi eyeshadow nkasiga gake cyane hano.
karahagije ndabona bigaragara. Guys, nuko nguko nta bintu byinshi, nta bindi bintu byinshi ndi bukore, nuko nguko nutu twa agasimple makeup kaba wagenda usa neza, kaba wakwirirwa mu rugo usa neza, wikorera akazi, wikorera amasuku, utetse. Ni ibi ngibi biroroshye. Nkibyuka mu gitondo maze gutunganya abana ngo bagende ku ishuri, maze kubaha ibyo batwara ngo babitware ku ishuri, nuko nguko ngiye kwirirwa mu rugo. Ane bagiye kwambara n'impeta zanjye, ntuzibagirwe n'impeta, nazo ni ngombwa, ni ingenzi, ntuzabyibagirwe ngo nuko nguri mu rugo. Guys, mwakoze rero kunkurikira, mwakoze kubana nanjye, mwakoze kwitegurana nanjye. Naho ubutaha tuzasubira kuri Janvier TV show, ariko niba uri mushyashya ntugiye udakoze subscribe kugira ngo tujye duhora tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Mwakoze kunkurikira rero, naho ubutaha, ciao.